Yes, turagarutse rero nyuma yo kwamaza ndetse n'igice cya mbere cy'ikiganiro tugarukanye na sendika ya Lewu. Sendika ya Lewu nk'uko maze kumenyera ku munsi wo kwa mbere aya masaha abari ayabaho tuganira ku bintu byinshi bitandukanye aho bamaze guhindura ubuzima bw'abacukuzi bw'abantu bakora muri mine na kariyeri ari nayo mpamvu abana ari hano kugira ngo bagumye babaganirize. Ndi kumwe na Bwana Kweli Jean Marie Vianney wa Ikaze Jamani. Amakuru yawe meze neza cyane. Hanyuma sendikare bivuze iki? Sendika ubwabyo sendika murakoze cyane. Sendika ubwabyo bivuga ishyirahamwe ry'abakozi bishyize hamwe bakora umurimo umwe cyangwa se imirimo ijya gusa bagamije gukora umuyoboro wo kunyuza mu bitekerezo byabo kugira ngo harwanwe akarengane gakorerwa abakozi mu kazi. Kubera ngo Lewu yo ni sendika n'ishyirahamwe ry'abakozi bakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mine na kariyeri mu Rwanda. Akaba ari sendika yaje kugira ngo nyine umuyoboro abakozi bakoze wo kugira ngo bishyire hamwe noneho nibamara kwishyira hamwe So ubwo muri Lewu nyine uburi hano uhagarariye Lewu nk'abantu muri Lewu cyangwa se nk'umuntu wo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ugeze kumbwira uti nk'urwego rwa kabiri mu gihugu rutanga amafaranga mba mugira ngo n'abakozi n'abakora muri icyo gisata cyangwa se muri icyo gice nabo bagaragare nabo nk'abantu kuko bakora mu rwego ruri hejuru cya ruhanitse. Mu by'ukuri abakozi bo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ni urwego rwa kabiri rutanga umutungo mwinshi mu gihugu cy'u Rwanda. Ubukungu bw'u Rwanda urwego rwa mbere rutanga ubukungu ni muzi ko ari ubukerarugendo. Wenda ubu ngubu kubera ibihe bya covid bishobora kuba sinzi aho ibipimo bigeze ariko uko byari bihagaze mbere ya covid ni ubukerarugendo. Urwego rwa kabiri ni ubucukuzi. Hanyuma wasanga abakozi bakora mu bucukuzi rero uko bahagaze ko bateye ugasanga bagaragara nk'aho bakennye niko nabyita kubera ko uburyo babonamo amafaranga uburyo bayakoresha uburyo bitabwaho uburyo amabwiriza n'amategeko bibahirizwa bituma nabo babaho mu kajagari ku buryo bituma ba bakozi batabasha mu by'ukuri kwiteza imbere ku buryo bigaragarira abantu bose ko abo bakozi kuko bakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda. Ngira ngo mbere yuko tunajya ku mpamvu nyirizina cyangwa se ku nsanganyamatsiko turiganeho uyu munsi kuvaho muhagere kuvaho sendikare abantu banumve n'akamaro ka sendikare ubuzima bwagiye buhinduka gute ku bacukuzi cyangwa se yaba ari abakora yaba ari abakoresha ndetse n'abakozi. Lewu dutangira gukora ubwo buvugizi bw'abakozi hari byari birimo bitagenda neza. Icyari kirimo ni uko abakozi binjiraga muri ubucukuzi mu kajagari. Ni ukuvuga ngo umukozi yinjira mu kazi ate kuko ubucukuzi ni akazi ni umurimo. Umurimo rero habaho umurimo isano ry'umurimo rihuza umukozi n'umukoresha. Ubwo itegeko ry'umurimo mu Rwanda rigena uburyo umukozi yinjira mu kazi uburyo afatwa ari mu kazi n'uburyo asohoka mu kazi. Muri mine ukwinjira mu kazi bimeze nk'aho byari bimeze nk'ahari akajagari byari mu kajagari uko ushatse ukajyamo bwacyo ukavamo ukajya gukora ahandi bwacyo ukagaruka n'ibyo ufite ukabitwara ariko bigatuma n'umukoresha nawe abyitwaza akaba ntaguhembera igihe akakwambura wakomereka ntibakuvuze wapfira bakakwita umujura wari waje kwiba ntugire amasezerano y'akazi ntuhemberwe kuri banke ntugire protection ibyo bita ibikurinda ubuzima n'umutekano ku kazi. Ibyo bintu byose bikaza gutuma umuntu akora muri mine azi ko ari ahantu umuntu agenda nk'aho agiye kwihamba mbese agiye nko aramubura kindi. Yego noneho n'amafaranga yabahembye ntibayumvikaneho nayo yumvikanye bakabahemba ku wa gatandatu mu ntoki umuntu akayacisha mu isoko cyangwa se mu kabari akaba yamaze ku kazi ko kwambere azasubira mu kazi bagakora iminsi yose bakirukanwa. Aho tuhagiye rero twagaruye byinshi twakuyeho twazanyeho gahunda y'amasezerano y'akazi twumvikanye n'inzego za leta zari zibishinzwe
mu bucukuzi tubona ubwoko bw'amasezerano abereye abakozi bo muri mine na kariyeri mu Rwanda. Hanyuma dushyiraho gahunda yo guhemberera abakozi kuri banki kandi bagahembwa ku kwezi. Ibyo bintu bimaze kugera muri mine nyinshi turacyabikora, ariko nibura ayo masezerano yarabonetse kandi abakozi barahembwa ku kwezi kandi mu gihe kuri banki. Ikindi cyabayeho cyiza ni uko habayeho uburyo bwo kugarura abakozi mu kazi bari barirukanywe, ariko no kwishyuriza abakozi amafaranga imerekeza cyangwa se indishyi ku mukozi waba barirukanywe aramutse arengana bamuhoye kurengana. Ibyo byarabayeho, ariko cyane cyane ikintu kimaze kubakwa mu bakozi, nibura abakozi bose bari bazi ko uyu muntu arenganyijwe yigendera gataha. Uyu munsi wa none tumaze kubakamo icyizere ko bafite uruvugiro. Yego, ubu nta mukozi ugipfa guhohoterwa n'umukoresha cyangwa se ababitwa abahagarariye abakozi mu matsinda twakwita nka ba supervisor cyangwa se ba team leader. Kera barabirukanaga bashyiramo abandi bakazamo na za ruswa. Uyu munsi wa none buri muntu amaze kumenya nibura ko hari sendika imuvugira ku buryo atagipfa kurengana, niyo agize ikibazo ahita ahamagara. Ubu twirirwa dufite abaduhamagara, abatwandikira, abo dukorera amabaro yo kujya kwandika, ayo tujya kuburanira mu manza, kuko tumaze gutsinda imanza nyinshi mu bucukuzi kugira ngo uburenganzira bw'abakozi koko bwubahirizwe mu bucukuzi bwa mine mu Rwanda. Nk'ikintu twubatsemo abantu nibura bamenye ko amategeko abaho, ariko n'abakoresha nabo muri kino gihe nabo twavugize umwanya wo kubahugura. Twazengurutse intara mu minsi yashize dufatanyije n'ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi n'uriya mushinga ukora tagging ayita itiri, duhugura abacukuzi ba nyiri birombe n'abakozi, tuhuza amategeko y'umurimo n'amategeko y'ubucukuzi n'itegeko rigenga ubucukuzi mu Rwanda na procedure n'inzira binyuramo mu gukora, ku buryo dushaka ko mine mu Rwanda mu by'ukuri yibamo umurimo unoze, bityo tukareba ukuntu umusaruro wakwiyongera kandi imbere y'amahanga tukitwa kuko turi abakozi bakora umurimo unoze batarengana. Mine yo mu Rwanda ikazaba intangarugero. Nicyo rero mu by'ukuri tumazemo iminsi niho tugeze muri uru rwego rw'iki gihe. Ikindi twakoze cyo kuranya nyuma y'iyo ngiyo by'uko bariya bantu bamaze igihe bacukura kubera kumenyera kubaho muri ubwo buzima bw'akajagari, biranagora kugira ngo azagire ikintu yimarira anagure kijya mu rugo iwe. Twahisemo guhura n'inganda rero zitandukanye zikora ibintu bikenerwa mu Rwanda, dukorana n'amasezerano yo gukopa abakozi bakajya babishyura mu byiciro. Impamvu uzabona ubu twatangiye gutanga amatora, umuntu umanukanye matora rwose ku musozi nshyashya. Twumvikanye n'uruganda rw'amagare, ubu nabo batangiye kuyatanga. Twumvikana n'uruganda rukora ibigega n'uruganda rukora ingufu z'amashanyarazi, kugira ngo uwo muntu uri mu giturage ibyo bintu ajye bibonera ku madeni, bityo atangire atere imbere binagaragare gukora umukozi ukora mu bucukuzi bwa mine na kariyeri. Yego, hanyuma ukiri kuri ibyo ikindi mwanakoze ni uko mwafashe umwanya hano kuri BTN ngo mujye muwisobanurira abajyanye no mu buyobozi. Twafashe umwanya wa BTN umunsi wa none barabimenye n'abo tutaragera baratuzi ko tubaho, ko dusiga amatelefoni yacu tukabibamenyesha. BTN nayo rwose turayishimira kubera ko dufite uyu mwanya uhoraho no kujya tuganira tubwira abantu amategeko. Ni menshi amategeko ngira ngo mu gihe kinini tumaranye twavuze amategeko menshi, uyu munsi wenda tunagana no ku buryo uyu munsi imusirogana kuki. Ariko abantu baze no kutweza ibitekerezo byabo cyangwa se ibibazo byabo kuri 0786 686 503 ubutumwa ndetse na telefone. Ariko mubanze mumwumve neza, mwumve icyo amategeko avuga ku ngingo tugiye kuganira, muze kubaza ibibazo noneho mwamaze gusobanukirwa. Jamu, umwanya ni uwawe noneho. Murabizi ko kimwe mu byatumye dushaka gukorana na BTN na televiziyo ikunzwe n'abantu benshi cyane, kimwe cyo ni ukugira ngo tumenyekanishe sendika rero aho tutari twayigeza, kuko bisaba kujya mu birombe. Ahenshi twarahageze, ariko noneho bongere babone ko tunahari. Icya kabiri ni n'umuyoboro mwiza wo gucishamo ingingo z'amategeko zifasha abacukura mu Rwanda ba nyiri companies kugira ngo bumva ko icyo amategeko ateganya bajye bacyubahiriza hakiri kare, kugira ngo biturinde impaka nyinshi dukunda kugenda n'abakoresha kuko bakoze ibintu bitwaje ko batari babizi. Yego, niyo mpamvu twafashe umwanya munini dusobanura amategeko, itegeko ry'umurimo n'amateka ashamikiyeho ku itegeko ry'umurimo.
itegeko tugendera ryo muri murabizi ko itegeko nimero 366 yego akarongo 2018 ryo ku 338 2018 aho harimo ingingo nyinshi zahindutse ugeranyeje n'ibyari biri mu itegeko rya 2009 mu bijyana ibirebana n'umukozi mu Rwanda noneho rero mu bigo byigenga pana bitari mu bakozi ba leta noneho tugagira ngo duhuze ibishyashya biri mu itegeko dufite uyu munsi rishyashya ni abantu bagende bumva ko hari ibintu byahindutse ariko nirishya hari batari bazi n'irya kera nibura bamenye n'iringi rishyashya so rero tukaba dukeneye ku kugira ngo tujye tubibabwira ubu twari twarahereye kuri iryo tegeko ariko ejo bundi hasohotse amateka ya ministre igihe twari twaratangiye kuyavuga haza ikibazo cya covid covid na izana ideranja itera ikibazo mu isano mu mibanire hagati y'umukozi n'umukoresha muziko abakozi benshi bagiye babyitwara mu buryo butandukanye ariko ubwinshi butakurikije amategeko nibwo twahinduye tuva mu mateka twari twatangiye kuvuga ya ministre tugaruka mu kureba amategeko agiye kurengera abakozi agiye gutuma situation ya covid abantu bayisohokamo neza cyangwa se bayitwaramo neza so ubwo rero ba dufata umwanzuro wo kuvuga tutereka tube dusobanura amategeko ingingo ziri mu mategeko zafasha umukozi n'umukoresha kwitwara neza mu gihe cya covid kugira ngo tuzirinde n'imanza zizavukamo ubu rero uyu munsi none twagira ngo tugaruke ku mateka ya ministre w'umurimo ashamikiye kuri rya tegeko ry'umurimo murabizi ko araho bavuga bati ibindi bizasobanuka mu iteka rya ministre hasohotse amateka 9 uyu munsi twabahitiyemo iteka rya ministre numero 009 akarongo 19 akadomo 20 ryo kwa 17 z'ukwa gatatu n'ejo bundi 2020 rigena amafaranga yo gushyingura n'ayimaza amarira ku mukozi yego murabona tugira ikibazo cy'abakozi bitaba imana akiri mu kazi murabizi ko iyo bagushyize mu bwiteganyirize bw'abakozi hari amafaranga uhabwa iyo wamaze imyaka 15 ba umuryango wawe ujya kubimenyekanisha hanyuma umuryango usigaye ukajya ufata amafaranga iyo wamaze imyaka 15 witeganyirize bw'abakozi iyo utarayimara bagukora imbumbe nka location imbumbe y'amafaranga bakaguha bitewe n'ayo waragize ubwo umuryango wawe ukayatwara yego ariko ibyo ngibyo nibijyana n'ibyo bwiteganyirize bw'abakozi ariko ukiri mu kigo wakoreragamo ukitaba imana tutagiye mu bintu bya RSSB ukitaba imana bigenda bite ikigo kigomba kuguha iki kibigenza gute ni gute ikigo kigomba kubyitwaramo icyo wabuzize cyose umuryango icyo wabuze cyose upfa kuri mu kazi umuryango wose wawe ugomba kubona iki bitangwa bite bifatwa nande hari ibigo tuzi bafata amafaranga bakayankuhagarira abakozi ngo ugende ujye gushyinguza umuntu akaguha isanduka y'ibihumbi 20 kandi ari rwo amafaranga ya fanta ntaya mu muryango akaya agafyita kuvuga nziza y'ikinyarwanda cyuzuye reka rero mbabwire donc itegeko rivuga iki kuri ibi bintu mu ngingo yaryo iyo teka nari mbabwiye mu ngingo yaryo ya kabiri ivuga ingano y'amafaranga yo gushyingura baravuga ngo bitabangamiye amafaranga atangwa n'ikigo gishinzwe ubwiteganyirize mu Rwanda iyo umukozi apfuye akiri mu mirimo umukoresha agenera umuryango we amafaranga yo kumushyingura angana nibura n'umushahara mbumbe w'ukwezi yaragezeho cyakora iyo amafaranga yo gushyingura agenerwa umuryango w'umukozi wapfuye ayo mafaranga ntashobora kujya munsi y'amafaranga 200,000 y'u Rwanda ibi biravuga iki biravuga ngo bitabangamiye ibijyana n'ikigo cy'ubwiteganyirize yego iyo umuntu yitabye imana ikigo cy'ubwiteganyirize hari ibyo kimuha iyo witeganyirizaga yego utagendeye kuri ibyo rero hari n'ibyo ikigo kigomba kugukora ikigo cy'itabye imana ni ibiki ikigo kiragushyinga kiguha amafaranga yo gushyingura yo gushyingura angana n'umushahara warugezeho niko bivuga hano yego ubwo umushahara wahembwaga niyo mafaranga ni umushahara mbumbe umushahara mbumbe warugezeho yego
mbumbwe no kuvuga ngo mu gifaransa mu cyongereza cyita gross salary gross salary ni amafaranga warugezeho noneho ariko bakavuga bati amafaranga yo gushyingura ntashobora kujya munsi ya 200 mayane magambo niba hemaga 100,000 yego ikigo kirakongera ibindi 100,000 ugiye bajye gushyingura baguha aya namafaranga nuba ngo ntabwo bigomba kurenza 200,000 haranyuma se nako kujya munsi iriteka nuba ngo na mbere niko byakoreshwaga cyangwa nibishyashya iriteka ni ryeje ubundi 2020 ariko rishamikiye ku itegeko ry'umurimo iri tugenderaho rya 2018 nuvuga ngo ndaza kwisobanura mu kanya nuvuga ngo umuntu witabye imana mbere y'ukwa gatatu murabona ko byasohotse mu kwa gatatu ryasohotse mu kwa gatatu nyine ejo bundi nuvuga ngo umuntu witabye imana mbere y'ukwa gatatu bakaba batarayimukoreye kandi itegeko ry'umurimo ryari riho riteganya ko hari ibizaba ubwo bazayamuha ku kazi bazayamuha afite uburenganzira bwo kuyakurikirana umuryango ufite uburenganzira bwo gukurikirana ayo mafaranga nibo kazi baramuhaye amafaranga 100,000 ubwo bazamusubiza ibindi 100 niba mu kazi baramuhaye 300,000 uwo muryango uzasubiza akazi 100,000 kuko iri teka rishamikiye ku itegeko ryari riri none se aramutse ahembwa 300,000 ahembwa 300,000 nta kibazo arayatwara niyo ahembwa 600,000 barayatwara baravuga bati hano ingingo noneho bakavuga hano ngo ingingo ya gatatu ni ingano y'amafaranga y'impozamarira kuko harayo gushyingura hakaba nayo impozamarira ayo mafaranga agomba gutandukana baravuga amafaranga yo gushyingura imbumbe y'ibihumbi 200 ubundi bakubwira ngo imbumbe y'umushahara wari ugezeho ariko niba ari munsi y'ibihumbi 200 baratopinga barongeraho ku buryo biba ibihumbi 200 byuzuye noneho ayo nayo gushyingura umuntu ubwo ni mu ngingo ya kabiri ingingo ya gatatu y'iryo tegeko iyiteka ivuga noneho amafaranga y'impozamarira baravuga bati iyo umukozi apfuye akiri mu mirimo washyingiranywe na nyakwigendera cyangwa umuzungura we ahabwa amafaranga y'impozamarira angana n'inshuro 3 z'umushahara mbumbe nyakwigendera yahembwe bwa nyuma icyakora amafaranga y'impozamarira avuga mu gika cya mbere cy'iyi ngingo ashobora guhabwa undi muntu wemejwe n'ubuyobozi bw'umurenge nyakwigendera yaratuyemo iyo nyakwigendera nta buzungura afite to nyakwigendera itabye imana niba ari umugabo akajya w'umugore we yego niba ari umugore akajya w'umugabo we niba se yari umusore adafite umuzungura yego umuzungura murabizi itegeko ryana no kuzungura nabyo abantu bararizi bya byose biri umusore witabye imana ubuzungurwa n'ababyeyi bawe mbere yuko hajyayo umuvindi imwe abantu baramugira ngo murabizi urwego rwa mbere rwo kuzungura urwa kabiri rwa gatatu kugeza urwego rwa karindwi ababyeyi abavandimwe baswa banyu abana baswa iyo umwe adahari uko bigenda bikurikirana abantu barabizi rero iyo nta muzungura n'umufite iyo nta muzungura uri hafi ubwo ubuyobozi bw'umurenge bugena ubuyobozi bavuga ko undi muntu wese yemejwe n'ubuyobozi bw'umurenge nyakwigendera yaratuyemo iyo udafite umufasha iyo udafite umufasha wawe mwasezeranye ubwo ubuyobozi bw'umurenge undi muntu ujya kuyafata ayo ni amafaranga bita ngo nayo impozamarira atandukanye n'amafaranga yo gushyingura ayo impozamarira ni imishahara 3 ya nyuma wari ugezeho bakayaguha icyarimwe noneho turebe ingingo ikurikiraho imwe ya nyuma ni igihe amafaranga y'ishyingura nayo impozamarira atangirwa amafaranga atangwa ryari witabye imana ayo gushyingura twumvishije ko atagomba kujya munsi y'200 niba uhembwe umushahara wari ugezeho iyo urengeje 200 barayaguha yose iyo uri munsi y'200 bongeraho kugira ngo amafaranga ubye 200 byuzure ubwo nayo gushyingura hakaba n'amafaranga avuga mu ngingo ya gatatu y'iryo teka rya minisitiri avuga noneho amafaranga y'impozamarira impozamarira baguha imishahara 3 ya nyuma wari ugezeho bakayiguha iyo bakayiha umufasha wawe mwashyingiranywe iyo adahari ukuzungura ubuyobozi bukagena undi muntu ugomba kuyahabwa yego ya mafaranga yari atangwa ryari
ni ryari atagomba kurenga gutangwa amafaranga y'ishyingura n'ayimoza amarira atangwa mbere y'imihango y'ishyingura donc umuntu yitabye imana ubundi bagomba guhita bayaguha n'ubwo ntabwo ari ibintu biza nyuma ni ibintu bigomba kuza kukanya ngitegeko rivuga cyokora iyo abemereye guhabwa amafaranga y'imoza amarira bavugwa mu ngingo ya gatatu hano hari uguru tumaze kuvuga yego badahise baboneka ushobora gusanga baba nk'iburayi badahise baboneka cyangwa hari indi mpamvu ishobora gutuma itanga ry'amafaranga y'imaza amarira ritinda yashoboka ko usinya kuri sheka adahari yego ugasanga yagiye hanze cyangwa ari mu nama bikaba byatuma bitinda amafaranga y'imaza amarira atangwa mu gihe kitarenze iminsi 30 itangira kubarwa uhereye igihe umukozi yapfiriye niba adatanzwe ako kanya yego hari impamvu zumvikana ebyiri abanyiri kuyafata badahari yego cyangwa se mu kigo bishoboka ko amafaranga atabonetse kubera impamvu zitandukanye na intambwe rw'abantu bari mu nama basinya ku masheke atangwa mu gihe kitarengeje iminsi 30 ingizo ngingo mu by'ukuri eshatu z'ingenzi zikubiye muri iri teka rya minisitiri kandi ikaba risimbura ibyavugwaga mu itegeko rya 2010 itegeko iteka ryari ryarasohotse mu kwa karindwi muri 2010 ryavugaga ibijyana n'amafaranga yo gushyingura umuntu yego ubu ryavuyeho turagendera ku iteka rya 2020 ryo mu kwa gatatu mu biryo niryo ryo kugenderaho rishyashya ndi tugenderaho rishyashya so rero abantu badukurikiye bongere babyumve neza iyo umukozi yitabye imana ari mu kazi icyabazize cyose ariko ni umukozi wakoraga ahantu mu kigo iki n'iki agomba guhabwa amafaranga yo kumushyingura ayo mafaranga agahabwa n'umufasha we niba mufite cyangwa se umuzungura yego iyo umufasha adahari ubuyobozi bw'umurenge nibwo bumwegereye nibwo busobanura umuntu ukwiye guhabwa aya mafaranga cyane cyane ko nyine muri dosiye uba utunze mu kazi uba waratanze mu kazi uba warandikishije uwo mwashakanye nubwo ngo undi muntu ugomba guhabwa amafaranga rero ajye niba uwo mwashakanye adahari niba ntayo wandikishije ni urugero cyangwa se ukiri umuseribateri cyangwa se uri mariya ariko utarasezeranye kumwe abantu bagira abagore badasezeranye ubuyobozi bw'umurenge nibwo nibwo bugena umuntu uje gutereye amafaranga bivuga ngo ushobora kuba ufite n'umugore ariko utaramwandikishije kuko mutasezeranye ngo ubye muri dosiye yawe yo mu kazi ariko ubuyobozi bw'umurenge bukamwemeza ati niba babanaga urugero nicyo bishatse kuvuga hano amafaranga atangwa nangahe iyo gushyingura umuntu ni umushahara wari ugezeho mbumbe bya 1,300,000 ariko iyo bitageze ku 2,200,000 bigomba kongerwaho kugira ngo bigere aya kwitwa aya nayo gushyingura bakayashyikiriza nyir'ubwite yego birumvikana ko anasinya ko asohotse ku buryo mu kigo bigaragara ko bashyinguye umuntu bagataga n'amafaranga agendeye ku iteka rya yego hari ingingo ya kane ivuga none ikintu icyo bita impuzamarira impuzamarira z'umuntu witabye imana ni amezi atatu y'umushahara yaragezeho wahembwaga wenda 80,000 ubwo baraguha 240,000 barakuba gatatu ariko mu gushyingura bya 80,000 barongera 120,000 kugira ngo byuzure 200,000 yego avamo iki ayaha umuryango ubwo ayo mafaranga bagena ko habamo isanduka habamo kujya kwishyurira imva yego korbe yo gutwara n'urugero n'agafanta mbese ayo niyo iteka ryagennye ikibazo gihari mu bigo byinshi cyane umukozi yitaba imana benshi bakora ibyo bita ingofero niko nabyita ni umukozi agashyiramo ngo bajye gushyingura umuntu cyangwa se ikigo kibizi ko bibaho itegeko rya kera bavugaga 50,000 iteka rya kera bagafata bya 50,000 bakabimuha ubwo bagakoresha ibya kera noneho n'abaziringiri bafata bya 50,000 cyangwa se bafata bya 50,000 cyangwa 100 batanze cyangwa 30
bagabiha umukozi umwe ngo nagende ngo aze kugura abantu fanta avuge ni jambo byo ntago ari byo umukozi agenda rwose abakozi baragenda ariko ntago uvuga ijambo ari na gutanga amafaranga mu ruhame ngo dutanze na fanta bayahanyura ubwite niwe uyakoresha ibyagomba niba ari ijambo mugomba kuvuga ryanye kwigendera uko mwabanaga mu kazi ukabivuga uko mwabanye neza ariko byaragaragaye ko bayasanga wa mugani bafata ugasanga baguzemo indabo bari gukora barayafata bakuye umuntu nk'ijana n'urugero akajya mu by'indabo cyokora akabona n'isanduka y'ibihumbi 30 ugasanga umuryango ntacyo kuba yakoraga ahantu ntacyo bibamariye ubwero abantu bayatandukanye nubwo kubirwa amafaranga ahabwa umuntu wa witabye Imana akiri mu kazi isandu ayo gushyingura 200 niyo makeya yatageza guho bayashyiraho iyo yayarenzaga bamu mushahara we wose mbumbe niba ahembwa 400 baraterera 400 bayamushye niba ahembwa 500 nuko niba ahembwa 1600 barongera 40 kugira ngo bibe 200 ayo nayo gushyingura ayo muzamarira na amezi 3 y'umushahara akurikiranye yego 3 ya nyuma yahembweho niyo bafata bakayamuha ayo mafaranga atangwa ryari atangwa mbere yo gushyingura cyangwa se hari impamvu ishobora gutuma ba bantu bazunguranya kwigendera bataboneka agatanga bitarenze iminsi 30 cyangwa se hari impamvu ituma ayo mafaranga ataboneka ubwayo aho ngaho ayimpozamene yo bigenda gutyo ariko yo gushyingura yose ubuse mu minsi 30 ubwo yabaje umuntu ashobora kuvuga ati reka nkoresha amafaranga ariko nzi neza ko ikigo kizayansubiza yego kuko byanditsemo hano baravuga ngo muri ingengo ya kane baravuga ngo icyakora bemeye guhabwa amafaranga y'impozamarira mu ngingo avugano haruguru iyo badahise baboneka cyangwa ayishyingura atanga ku kanya amafaranga y'ishyingura n'ay'impozamarira atangwa mbere y'imihango cyakora iyo wemerewe guhabwa amafaranga y'impozamarira bavugwa mu ngingo hano haruguru badahise baboneka cyangwa hari n'impamvu ishobora gutuma itangwa ry'amafaranga y'impozamarira ritinda amafaranga y'impozamarira atangwa mu gihe ayo gushyingura atanga ku kanya ay'impozamarira niyo bashobora gutindaho gato habona hari impamvu iramutse ifatika bakayatanga bitanyije iminsi 30 yego hanyuma hari abantu bafite ibibazo 0786 6 5 0 3 cyangwa se mukoherezaho n'ubutumwa birashoboka hanyuma hari umuntu ubaje ati se iyo umuntu noneho akora mu kigo agapfusha umuntu we ikigo nta kintu kimugenera gupfusha umuntu ni ikindi kibazo ntabwo iteka rya minsi ryabivuzeho ryabuze umuntu witabye Imana gusa yego ntabwo uvuga ngo hari ukuntu ubundi umuntu wenda agira gutya agapfusha nk'umuntu we wa hafi mu muryango uyu nta kintu byigeze bivuga ntabwo byavuzweho tujye kureba gusa umukozi wakoraga ahantu ndavuga mu gihe cy'itegeko yego hari ibindi bintu biba mu bigo bya cyese mitiweri bagafatanya ariko cyangwa akaba n'udusanduku abakozi barashyize ariko mu buryo bw'itegeko ni umuntu witabye Imana yego ikindi cya kabiri nari ngiye kuvuga ahubwo hari konje ibyo bita circumstantial leave cyangwa se konje de circonstance abyita ibiruhuko by'ingoboka ubwo umuntu ufite umuntu witabye Imana tuzabwira mu minsi mu kiganiro gitaha yego amakonje umuntu abona iyo habaye ibibazo bitandukanye gupfusha umuntu w'ubwo bwa mbere ubwo rwa kabiri wapfuye wiwawe gushyingira kubyara umugabo ufite umugore wabyaye ahabwa konje ingana iki so ibyo bintu byose ni amakonje y'ingoboka ahabwa abantu ariko ikigaragara ibigo byinshi nanone ntabwo bitanga aya makonje bitenero we aramutse neza yego iyi ni BTN TV uhamagaye witwa nduherereye yego namahoro hari ikibazo wari ufite ku ingingo turi kuganiraho Wi turakumva ariko ugabanya televiziyo yawe turimo turiyumva wi watubwira igitekerezo cyangwa se ikibazo waba ufite yego
ikibazo ndi damasenya ahantu nakoraga yego umukoresha tuza kujya muri suspension hanyuma suspension uw'amezi atatu arenda gushira ubwo arahamagara abakozi be ariko ikibazo njyangira no kuvuga ngo mwaduha ubwunganizi ku uyu mujyanama w'amategeko akadufasha kugira ngo tumenye ese niki gikurikirwaho uyu muntu yabanye n'umukoresha imyaka igera ku 19 niki kizaba gikurikiraho kugira ngo tubone uko tumugana nyine natwe turi bumaze kurenganurwa icyifuzo cyanjye ni icyo ngicyo ya urakoze urabona muri iki gihe cya covid twagiraga inama abakoresha benshi ko bagashyize abantu mu byo bita suspension chômage niyo nzira nziza yo gutuma umukoresha yari kunyuramo kugira ngo azasohoke neza mu kibazo cya covid igihe cyose izaba yarakize ariko atagiye atajyanywe mu nkiko n'abakozi akoresha so rero iyo watanze suspension ntigomba kurenza ibyo bivugwa mu ngingo ya 21 itegeko ry'umurimo ko itagomba kurenza amezi 3 mu nshamake arabakozi benshi bagiye muri suspension ku itariki ya 2/4 yego ubwo ku itariki ya 2/7 amezi 3 azabashize ikibazo arimo kubazanga ndabwo ngo hazakurikiraho iki ko twari tumunanye imyaka 9 cyangwa se 10 cyangwa kujyana hejuru iyo bigeze gutyo akaba nta kazi gahari umukoresha azafata azaha abakozi ibyo bita imerekeza ivugwa mu ngingo ya 30 y'iri tegeko twavugaga igihe ry'umurimo ivuga ubwoko bw'amafaranga ugomba guhabwa kugira ngo bigendere niba umuntu ataramara imyaka 5 mu kazi azahabwa amezi 2 y'umushahara we bazayamubariye bayamuhe mbumbe ariko nyine abamo no gutanga imisoro isanzwe mu itegeko ry'umurimo nyine RSSB na TPR uri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 10 azahabwa amezi 3 uri hagati y'imyaka 10 na 15 azahabwa amezi 4 imbumbe 15-20 ahabwa amezi 5 25-36 arindwi ni naho bagarukiriza nubwo aricyo gisubizo namuha ubwo bategereze nibarangiza umukoresha nigeze ku itariki ya 1 ayo mafaranga mvuze agomba gutangwa bitarengeje iminsi 7 ni ukuvuga ngo ku itariki ya 7 ya 8 z'ukwa 7 bagombye kuba barahawe ayo mafaranga yabo 8 z'ukwezi kwa 7 bitewe naro nabonye abantu no mu butumwa hari uburyo batarnye ku nsanganyamatsiko tuyuganiraho bite naro nibwo baba kubonye halo yego witwa ndeherere yego yego kaze abikore rwose urakoze Veniste ibi navugaga bijyana n'amafaranga yo gushyingura umuntu ntabwo ari itegeko yego ni iteka rya minisitiri wenda mpera aho ngaho yego itegeko ry'umurimo ryo mu Rwanda ryasohotse iri tugenderaho yego ni itegeko nimero 666 ubwo niyo ufite ikarama byandike akarongo 2018 ryo kuwa 30 z'ukwa 8 2018 rigena umurimo mu Rwanda noneho muri iryo tegeko narisoma hari ahantu arajya asanga bakavuga ingingo bajya gusoza bakavuga ngo iteka rya minisitiri rizagena ibikubiye muri ibintu ibi n'ibi yego wenda tuvuge nk'ibyo bita ngo ibyaha bikomeye amakosa akomeye mu kazi ibyo bita faute rude cyangwa se grosse misconduct yego bakavuga bati
uyu mukozi akose ikose rikomeye yirukanwa mu gihe kitengeje amasaha 48. Ati iteka rya ministeri zagena urutonde rw'amakosa akomeye, muzi ko twabivuze ejo bundi dutangira. Cyangwa se bakavuga bati umukozi wese witabye Imana ari ku kazi agomba gushyingurwa, ahabwa amafaranga yo kumushyingura. Iteka rya ministeri rizagena ibigenerwa umukozi witabye Imana ari mu kazi. So ayo mateka rero bagiye bavuga muri iryo tegeko yasohotse ejo bundi mu kwa gatatu mbere yuko twinjira muri COVID. Muri ayo mateka rero uko yari icyenda harimo n'iteka nimero ngiye gusomera uwo mugabo ubajije Veniste. Harimo iteka rya ministeri nimero 009 akarongo 19 akadomo 20 ryo kwa 17 z'ukwa gatatu 2020 rigena amafaranga yo gushyingura n'ayimaza amarira ku mukozi. Niko iyo titiri ivuga, najya ku mateka uko akurikiranye akagera kuri page y'111 agiye kuri ayo mateka yasohotse ejo bundi yari 9 ariko nibashaka ibyo byonyine gusa nabyo arabyandikamo gutyo rwari busangamo ibyo bintu ibyo tuvuze. Murakoze. Yeah, katwutame undi muntu. Allo bitena ro? Allo? Allo. Oui, madame Teneza. Cyane. Witwa nde uherereye he? Yego. Gatenga. Nyagatare. Yego. Yego. Reka agusubize. Aragira ati umuntu aramutse akomerekeye mu kazi agacika nk'urutoki. Yego, nk'urugingo rwari rwose. Rwego rwose kugira ngo asezererwe mu kazi byagenderwa ni ibiki? Yego. Mu itegeko ry'umurimo apana muri iteka turimo turavuga. Yego. Itegeko ry'umurimo iryo nabasobanuraga mu kanya. Hari ibigeni ari ibyo bita ikiruhuko kirekire cy'uburwayi. Murabona ibyo bita ibiruhuko. Ikiruhuko kirekire cy'uburwayi kivugwa mu ngingo ya 44 ngirango cyangwa na 5 hafi aho ngaho. Mu kiruhuko kirekire cy'uburwayi murabizi ibyo bita ibiruhuko. Hari ikiruhuko cy'umwaka, hari ibiruhuko byo muri weekend, ya minsi ibiri yo muri weekend bavuga mu mategeko. Aka ni ikiruhuko kirekire cy'uburwayi kiba giteye gite uburwayi ubwo aribwo bwose. Duhere ku burwayi kugira ngo tujye no kugukomereka. Yego. Umuntu wese urwariye mu kazi ahabwa ikiruhuko cy'iminsi 15 afite ibyo bita repos medical. Icyemezo cya muganga kimubwira ngo nagende aruhuke. Iyo uburwayi bwe burengeje iminsi 15 ukazakomeza, abadogiteri batatu, abaganga batatu bemewe na leta nibo bamusinyira bavuga bati uyu muntu ntiyaza mu kazi kuko ararwaye. Yego. Ayo mezi atatu yose yashize, abarimo guhembwa ariko atajya ku kazi. Andi atatu akurikiraho aya marada ahembwa atajya ku kazi ariko batanamuhagaritse batamwirukanye. Iyo atandatu ashize, iyo bigeze muri mezi atandatu ubuyobozi bw'ikigo buramusezerera. Bukamusezera bumuha ibyo bita imperekeza zivugwa mu ngingo ya 31 n'imwe y'iri tegeko ry'umurimo. Bamuha ibiki? Bamuha bya bindi navuze mu kanya. Iyo utaramara imyaka 5 baguha amezi 2, iyo utaramara hagati y'itanu n'icumi n'amezi 3, hagati ya 10 na 15 n'amezi 4. Noneho rero ariko kugira ngo ugende ibyo ni kimwe, noneho uyu wakomerekeye mu kazi ugakira urugingo rukomereka nabwo bakurwaza muri ubwo buryo. Yego. Ushobora gusanga umaze igihe uri kwa muganga, amezi atatu agashira, abaganga berekana ko utashobora kuza ku kazi hagati ya 3 na 6 ukayamara nanone utaza ku kazi nanone ariko udahembwa ntibanakwirukane. 6 yageze bararareba, ushobora kuba waranakize urwo rugingo rwakomeretse rwaranakize, ariko urwo rugingo rwakize rukaba rutakwemera gukora ka kazi wakoraga bwa mbere.
kigo kigomba kureba akandi kazi washobora mu kigo gukora. Basanga ntagahari ubwo iyo tuvuze ikigo n'intumwa z'abakozi abandi sindika bicana n'ubuyobozi bagavuga bati umuntu agatoki kacitse cyangwa tubi cyangwa kaganza yatwaraga imodoka ariko ubu ngo yashobora kuba nk'umuzamu cyangwa gukumukirina cyangwa se akaboko kasigaye cyangwa se akaguruka akomeretse yari umuzamu ariko uyu munsi wa none ashobora gukora ku igeti ntaje mu epiyo hasi bitewe n'ibyo ari byo bakajya impaka ku bugizi bwo babona ko nta wundi mwanya uhari iyo mwanya udahaye rero baramusezerera akagenda impamvu izo mpaka zivuga ni ukubera iki kumusezerera ariko akonye namaze kuvuga mu kanya kumuha bya bindi nari maze gusubiramo ariko agomba kuba impaka zo kuvuga ngo ese uyu muntu ko yakomerekeye mu kazi nta kandi kazi ikigo cyabona cyamuha gashobora gutuma yaba ariho kuko ayo mafaranga mu by'ukuri ntacyo aba amaze ari amafaranga bamuhaye amezi abiri yamaze rwose cyangwa kumwe ariko nibura ubagombye kuba ufite ahantu urimo uvuga utinda arakomeza gukorera ahangaha iyo ntahari rero ikigo bigaragara ko nta wundi mwanya uhari wakoramo n'abagariye abakozi bakabyemeza icyo gihe nibwo uwo muntu asezererwa ate bya bindi maze kuvuga mu kanya ngira ngo hari umuntu wabaje ati mwaramutse mwansobanura ariko hagati aho wenda ihangane gatoya ikigo ukorera mu itegeko dufite uyu munsi wa none yego kitateganyije umukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubwiteganyije bw'abakozi ngo nukore y'accident kuvuga mu kanya yamanuka babidekarire amasaha 18 ikigo cyangwa umuryango wawe bityo dosiye yawe ijye muri RSSB ikigo kiguha ubuvuzi bw'ibanze ubutwara kwa muganga imodoka igutwara ariko kwivuza gukurikiraho kose gukorwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize bw'abakozi RSSB umukoresha utarabikoreye umukozi ni uvuza wa mukozi 100% amafaranga yose azivuza kubera ubwo burwayi impamvu babivuga ni uko ya mvune tuvugiye mu kanya ya bwa bukomere ushobora kwibeshya ko ukize wenda tuvuge ari nk'inkokora akavuga karagize hashira umwaka hakazavukamo kumungwa ku buryo akaboko bashobora no kugaca cyangwa se bakakabaga wenda bigasaba kubikorera muri Faisal kubera ko dosiye yawe yari muri RSSB wivuzaga bizatuma no kujya Faisal RSSB ari izakwishyurira niyo mpamvu rero umukoresha tubahatiriza gushyira abakozi mu bwiteganyirize bw'abakozi kugira ngo nanakomere ku mudekarire hakiri kare bikurinde kuzatanga ibifaranga byinshi uvuze umuntu kubera ko utigeze umudekarara ngira ngo harubaje ati mwansobanurira ku bitabye Imana mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi nari mfite umubyeyi yitaba Imana yarakoze imyaka 38 ari umuforomo duhabwa pansiyo y'ibihumbi 36 niyo gushyingura ibihumbi 25 uko ni ukuri nuko yabaza umubyeyi witabye Imana mu gihe cya Jenoside utubaza imyaka 25 hanyuma ibyo yabihawe tuvuge wenda mu minsi ya mbere 95 wenda birashoboka kuko hari igihe umuntu bamubona nyuma agashyingurwa nyuma agashyingurwa nyuma wenda muri bino bintu nabyo birashoboka ubwo icyo gihe ni uko byari bimeze kuko amategeko agenda ahindagurika itegeko bavuga ko itegeko riri dinamike ntabwo ari statike si ikintu cyicara gutya gusa barabihindura urumva itegeko ryari ririho icyo gihe mu 95 hakagira irisimbura mu 2000 bikagera mu 2010 uyu munsi uba dufite 2019 dufite iyindi teka urumva amafaranga agenda yiyongera bitewe n'aho iyo bihe bigeze ubwo rero byasaba ngo yashyinguye ryari mu kihe gihe ubwo byasaba kumubaza ibisobanuro byinshi kugira ngo twumve ngo ibyo bintu byabaye ryari yego ariko yari nafashe ko yashyinguwe nyuma ya Jenoside gatoya ariko ubwo byaterwa n'igihe byabereye hanyuma undi watandukiye ati bonjour mutubarize umukoresha uhagaritse abakozi agahita atanga impapuro z'ikiruhuko batigeze bahabwa iz'ikiruhuko batigeze bahabwa ndavuga konje bakaza guhabwa suspension nyuma kugera ubu amezi ashize ari atatu adahembwa kandi twari tumaranye n'umukoresha imyaka 8 ubu itegeko uyu nkeka ko ari wa wundi uwo muntu ikibazo kirumvikana umukoresha yabonye bikomeye ahita avuga ati mwese mujye muri konje birangiye ati kandi konje yarangiye mujye no muri shamaje yego yibageza ko alo bitiye alo ariko yibageza ko iyo konje aho yabakoze ari konje ihemberwa
kukonjera ahemberwa uvuga ngo yakonje haya abakozi ni batarabahembye agomba kubaha umushahara wabo wose ubwo kwezi yabahaye ho konje nicyo kintu abakoresha benshi bibeshyeho yego gushyira umuntu muri konje uyiforsa ngo araba kuvira imbere ngo ngukungu bwate na afazari byari kuba byiziyo abashyira muri chômage tech muri suspension ndakwa kweza gushya muri suspension niba nta bushoboza afite none yari beshya bishyira muri konje konje y'umwaka yishyurwa ubwo azaba amafaranga ya konje Uyu ati nitwa Karina bazaga itandukano ry'integuza n'imperekeza. Integuza n'imperekeza. Integuza ni igihe n'ukwezi bago bo. Iyo utaramara amezi 12 akurikirana mu kazi. Niko bavuga bikangoma kuhagarara mu kazi ariko mu buryo bwemewe n'amategeko. Baguye integuza imisi 15. Iyo uhagaritswe mu kazi wararengeje amezi 12 akurikirana. Baguha imerekeza navuze mu kanya imerekeza ni amafaranga baguha yo kugusezerera ariko kuko batigeze baguha n'integuza bakumenyesha kuzagenda baguha ya mezi nagiye mbabwira abiri cyangwa atatu cyangwa ne mujye mwita mwongeraho n'ukundi kwezi kw'integuza kw'integuza nuko ntago nakuvuze yego integuza ni ukuvuga ngo barakubwiye ngo turaguhagaritse iyo umukoresha agira ngo abyirinde agura urwandiko kubwira ngo umukwezi kumwuza hagarara bityo wemerewe umunsi umwe mu cyumweru wo kujya gushakira yo gusibuka ajya gushakaza ahandi iyo abikumenyesheje witegura kuzagenda bakabikubakwamo ukazagenda iyo rero agutunguye ati twafashe umwanzuro wo guhagarika mu kazi bongereho n'ukundi kwezi kw'imerekeza abenshi kw'integuza imerekeza rero ni amafaranga uhabwa igihe cyose wahagaritswe mu kazi mu buryo bwemewe n'amategeko ubwo biri mu ngingo ya 30 n'imwe indishyi ni amafaranga uhabwa igihe cyose wahagaritswe mu buryo butemewe n'amategeko biri mu ngingo ya 30 yego integuza ni amafaranga uhabwa igihe cyose bataguhaye igihe cyo kwitegura kugenda kijyana n'amategeko cy'ukwezi cyangwa se 15 iyo utararenza amezi 12 akurikirana aya ni nk'uko ariko n'umukozi ushaka kugenda nawe atanga umukozi ushaka kugenda nawe ushaka kugenda atanga integuza y'ukwezi akabwira umukozi ati nzagenda mwe mwiteguza gushaka undi mukozi iyo agiye atabivuze akajya gukora ahandi hantu umukoresha yemerewe kumukurikirana amwishyuza ukwezi kose k'umushahara yamuhembye kuko umushahara yahembwaga kugira ngo amwishyuza integuza ariko none iyo ataye akazi atana nabivuze umukoresha yemerewe kumwaka kumukurikirana mu byo bita indishyi ngira ngo birasobanutse turi kugana ku musozo ngira ngo tugana ku musozo sinzi niba ari icyo wabwira abantu umuntu ababona gutere ubundi busanzwe iyo mutarano kuri BTN TV ni handi umuntu ashobora kuba yabakura ese umuntu ashaka kubahamagara bizi ko benshi bajya banabahamagara bakabazi bafite ibibazo biri bisa nk'aho biri personal ariko bijyanye n'undi n'akazi cyo ijambo ni ryawe murakoze twebwe sendikare ubuyobozi bukuru bwayo buri dukorera Kimironko hari hafi ya Banque Populaire hanyuma rero nimero za telefone ni 0788062 0843 izo nimero tubanikaho umucukuzi wese munesi ukora mu bucukuzi bwa mine na kariyeri n'amabuye ine mu mitanga na gaze na peteroli ashobora kutwifashisha 0788062 0843 cyangwa se akahamagara umunyamabanga mukuru dukorana 0788062 10 58 so ikibazo cyose waba ufite kijyana n'akarengane ufite mu kazi akarimo kuba cyangwa akubona akazaba hari igihe ubona aho ibintu bishya bishyira ari mu karengane ugasanga cyangwa se ari mu mitego iyo ari igihe umukoresha ushobora kuguha ibintu ugomba gukora ariko ukabuze neza ko mutabanye neza kubera impamvu zitandukanye ukayibonamo imitego ukatugisha inama ati mbikoreho iki tumubwira uti ibintu bireke cyangwa se mwandikira umubwira ko
yakubwiye kuza gukora muri weekend akazi bakarangije niba mu kazi kabo bakunda kubeshyerana ko abantu bibye n'urugero cyane se bashaka kuza mushyiraho case imwe iyari yose so don hari ubona ufite ikibazo mu kazi cyangwa ubona uzakigira vuba duhamagare niba uri umukozi w'umucukuzi tukugira inama tunagufasha gukora ibaruwa kuturabibafashamo cyane yego ubu dufite kesi y'abakozi ejo bundi rwose bari babwiye ngo ni mutahe ngo tuzaba amabaruwa mu bakora mu gukora za kariyeri z'amabuye mu makonkase ariko abakozi baraje tubakorera ibaruwa bandika bahana kopi minisitiri ikigo cyahise kibonye iyo baruwa gihita kibabwira ngo mwe kugenda ngo muze twumvikane so rero iyo mubona ibintu bijyana bigana habi niyo baba bataragira ku mwanzuro wabo ni muze tubakorera ibaruwa tubandikire tubafashe kwandika ibintu bijyana n'amategeko umukoresha abone ibaruwa yivugira ariko abantu bakajya bicara ngo bijyane ikibazo turahari kabisa kubera mwebwe yego sendika rero irahari nicyo yaziye yaje kugira ngo abantu batinyuke abantu bave mu icuraburindi abantu be mu karengane y'abantu bise abantu bibohore iyo ngo iyo kuhohoterwa yo kurengana yo kuvuga ngo niko bigenda ngo niko bizagenda abantu bibohore tuve muri ubwo buzima bwo kubaho tudakora umurimo unoze twisanzure dukore tuzamura umusaruro igihugu cyacu gitera imbere ngira ngo ndagushimiye cyane ubwo naho ku munsi wa mbere ku munsi wo kwa mbere utaratugana n'ubundi ku yindi ngingo izigenda zifasha benshi cyane rewe rero ku munsi wo kwa mbere hano umwanya bari wabo guhera ku isaha y'isambiri kugeza ku isaha y'isatatu reka mushimire ndetse no ku wa gatanu guhera ku isaha y'isamoya kugera ku isaha y'isambiri za nimugoroba ngira ngo ibiganiro bya bitemi birakomeza nshimire irene twari kumwe ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Jeff nshimire ati fatwa twatangiranye ikiganiro nshimire na Jean Marie we naho ku munsi wo kwa mbere gituraza gukomeza n'ubundi mu bindi biganiro nk'amakuru mukomeze munagirwe n'ibiganiro bitemi tv ikomeje kubategurira